Mwaramutse neza nshuti, mukomeje gutega amatwi Radio Sarusi. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ikiganiro Sobanuza Usobanukirwe. Nk'uko bisanzwe ni ku munsi wa gatandatu guhera isaha y'isaa tatu kugeza isaha y'isaa yine. Mu kiganiro cya none turaza kugaruka ku mateka y'abaturage bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Turagaruka kandi ku ivuka ry'umutwe wa M23 ndetse n'impamvu ibi byose byihuzwa n'igihugu cy'u Rwanda. Turagaruka kandi no kwishusho y'umubano w'ibihugu byombi mu minsi ya none. Ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi Eric Mbonigaba, ntago ndi jyenyine, mfite umutumirwa ubuze kumfasha, uwo nta wundi ni Dr. Ismael Bukanani, impuguke muri politike n'ububanyi n'amahanga, akaba kandi umwarimu muri kaminuza. Dr. Ismael, reka dutangire tubasuhuza kandi tubaha ikaze kuri Radio Sarusi. Dutangira ikiganiro cyacu, Dr. Ismael. Umuntu yakwibaza ngo byagenze gute ngo abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bivugwa ko n'ubwoko bwabo nta bandi babuhuje muri Kongo, ahubwo bafite abo babuhuje b'abanyarwanda. Byagenze gute ngo abo bantu bitwe abenegihugu ba Kongo kandi bahuzwa bate n'u Rwanda? Urakoze. Uko bivuze, urazi neza ko muri kino minsi cyangwa se muri bino bihe ikibazo gikomeye kiri gutera n'urujijo abenshi, cyane cyane kubera n'amateka no kutamenya ibikubera muri Kongo. Mu by'ukuri nk'uko wari ukibajije, abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ntabwo twavuga ko bari muri Kongo gusa, kuko hari n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari muri Tanzania, hari abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari muri Uganda, hari abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari mu Burundi. Ibyo rero numva ko atari igitangaza cyaba gikomeye kugira ngo bigere aho bigeze muri Kongo, kuko kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda si cyo kibazo. Ahubwo iyo ugiye mu mateka ya Kongo cyangwa se mu bibazo turi kubona ubu ngubu, ni kimwe nakwita nk'urwitwazo abakongomani ndetse n'ubuyobozi bwabo bashobora kuba barimo kwitwaza mu rwego kugira ngo bakorere iyicarubozo cyangwa se bakore biriya byose muri kugenda mubona by'intambara na hato rw'urwango ku bantu bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda batuye muri Kongo. Ariko tugiye ku gihugu cya Kongo ho by'umwihariko, urazi neza ko hari amateka n'amateka maremare yabaye y'ubukoloni muri ibyo bihugu bya Afurika, kandi urazi neza ko mu gihe cya kera u Rwanda cyari igihugu navuga ko Afurika ibaye itagira imipaka. Tuhere kuri icyo ngicyo, aho bashobora kuba wakwambuka mu gihugu runaka nuko nta bihugu byabagaho, ukaba wakwisanga wenda wageze mu bundi bwoko cyangwa mu bandi bantu bavuga urundi rurimi. Aho rero imipaka iziye, aho ubukoloni buje, uzi ko hagiye habaho mu mateka tugiye tubona icuruzwa ry'abantu, ubwo ndashaka kuvuga ubucakara, ndashaka kuvuga noneho n'ubukoloni. Aho muzi ko u Rwanda rwakoronijwe n'ibihugu bigera kuri bibiri, u Rwanda na Kongo Kinshasa, mubona ariyo Kongo cyangwa se Zaire ya kera, tukaba twarakoronijwe n'Abadage ndetse n'Ababiligi. Ariko iyo ureba tugiye kuvuga ngo wenda kubera ko Kongo ari igihugu nyine kivuga ikoresha iringara n'igiswahili n'izindi ndimi, ntabwo byatangaza kubona ko n'abanyabavuga ururimi rw'Ikinyarwanda rwaba, ariko turi n'abaturanyi b'igihugu cy'u Rwanda. Ariko iyo tugiye mu mateka tubona ko harimo abanyarwanda bamwe bakuwe hano bajyanwa mu gihugu cya Kongo. Yego, muribuka muri za Katangara mu gihe abazungu bajya mu rwego rwo kugira ngo bajye gucukura amabuye y'agaciro, hari abanyarwanda bakuwe hano. Sinzi niba barabahakuye kubera ko bari abanyarwanda, aribo bari bafite imbaraga nyinshi kuruta abakongomani cyangwa bazi akazi kuruta abandi, ariko nyine urumva icyo bibyara mu bwa bucakara na bwa bukoloni, kuba bashobora kuba bategeka kurwana na Kongo aribo bayoboye, kuba bafata abanyarwanda bakabajyana, ntabwo byari igitangaza uko niko n'ubukoloni bwari bumeze. Ibyo byose rero byatumye harimo abanyarwanda bavukiyemo hariya, kubera ko bajyanywe hariya barakora, abo bajyanywe rero mu mikorere ntibabuze icyo bakora mu byo rwo kugira ngo bashake babeho, kandi baragira baragarutse ariko bagumyeyo, kuko ariho n'abaguyeyo ariko bimwe byavukiyeyo. Iyo ni igikundi cya mbere mu rwego rw'ubucaka, mu rwego rw'akazi, mu rwego rwo gushaka ubuzima, abazungu bajyana abanyarwanda. Ariko harimo n'abanyarwanda, wibuke neza
kugira ngo gukata imipaka mu gihe cy'ubukoloni u Rwanda rwari igihugu gikomeye rwari igihugu rwari rwaragutse u Rwanda rwari igihugu kitagarukiraga ku mipaka tubona ubu ngubu imipaka tubona ntabwo yari ihari murazi neza amateka ko yinatwereka uburyo iyo ugiye muri za hari Burundi hafi ku mipaka unarenga iyo ugiye muri Uganda ugakomeza Tanzania buri hari agace k'amakarikare akaba ku Rwanda mu gihe nyine cy'abamuzi ko bagiye bagerera ibitero bagabaga ibitero bakanyaga bagakora ibiki ibyo byose ni amateka baza amateka ubwo babisobanura kundusha ariko mu kuza gukata hari ukuntu bakase imipaka bamwe mu banyarwanda bajya ku ruhande rumwe basigara ku ruhande rumwe tuvuge nk'iyo bakase ku mupaka wa Kongo hariya iyo tubona za Goma za Rucuruvira gukomeza naho ngaho kumva zabonaga no tujya Uganda nahe hari harimo abanyarwanda hakabamo n'abake n'abakongomani n'abaganda batuye kuri uriya mupaka urumva rero mu gihe cyo gukata imipaka hari abagiye ku ruhande rumwe u Rwanda rusigarana bamwe yego ubwo ni urwego rwa kabiri rw'abakoloni mu gukata imipaka ariko wibuke neza ko hari n'abanyarwanda bavuye mu kino gihugu kubera imiyoborere mibi yari mu kino gihugu barahunga muri za 59 urabizi urumva amateka na mbere yaho na nyuma yaho za 60 na za 80 hari abanyarwanda bagiye muri za Kongo bajya no mu Burundi bajya na hemo bigo duturanye yewe no muri Amerika hari abanyarwanda bahari kandi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda no muri Buraya ariko kubwe mwihariko kuri Kongo abo bose bagiye muri za 59 za 57 za 60 za 40 ingahe ni abanyarwanda imyaka bamazeyo harimo ababyaye harimo abashatse harimo abo babyaye bashakanye n'abakongomani so ibi byose ni amateka rero ngira ngo nkwereke ngo ntabwo byatangaza ko hari abanyarwanda bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri kariya gace ariko kubwe mwihariko rero washatse kugiranya na nura mutwa M23 wavutse yego cyangwa se bamwe ujya bumva b'abanyamurenge bakunda kwitwa abanyamurenge yego so ni ukuvuga ngo ntago bitangaje erega tugiye n'amateka nasanzwe ari indimi nimwe yari zikunda no guhura Kongo gifite amoko menshi n'indimi nyinshi hariye iyo tugiye no mu rwego rwo kuvuga hari igihe zimwe mu moko tuzanashobora no gusanga hari indimi zimwe ishobora no kujya guhuza iyo tubanyarwanda tuvuga hari rimwe na rimwe dushobora kuba dufite ururimi ushobora guhura n'abantu batuye muri Zimbabwe sinzi kuyibona ku ikarita ya Afurika iri kure cyane yego uko wakumva umuntu avuze ururimi ushobora kuba uruhura n'abanyarwanda no gusaba akajya gusa n'abanyarwanda ibyo byose ni iby'amoko y'abanyafurika tugenda tubona ntabwo rero byaba igitangaza kubona hari ikinyarwanda kivugika muri Kongo cyane cyane kubera ko bavugaga Kongo n'u Rwanda so ubwo ndashaka kuvuga za Uvira ndashaka kuvuga za Goma ndashaka gukomeza no muri za mu duce dukomeza Bukavu ku mipaka y'u Rwanda hariya honyine harahagije kugaragaza ko kubi hari abanyavugururu ikinyarwanda bitatangaza abantu cyane cyangwa bitabyara intambara y'uko bimaze imyaka myinshi ikindi rero nakongera kugira ngo amateka tunabyumvikane no mu gihe cy'ingoma kugira cy'ubuyobozi byaba Perezida Mobutu sibwo bije byabayeho kugeza naho abahunze bari impunzi zavuye mu Rwanda zijya hariya kugeza naho ababaye muri buriya butaka bwa Kongo baje kugirana amasezerano na leta za ya Kongo bemerwa ko ari abanyarwanda bemerwa ko ari abakongomani ariko batibagira ururimi rwabo rw'ikinyarwanda yewe niyo ugiye muri guverinoma yabo mu miyoborere yabo harimo abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda no mu gisirikare yewe harimo abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda bavuga ariko igiswahili n'iringara n'indimi zahariye ibyo rero mu gihe navuga ngo amateka agiye abigaragaza ariko iyo bigeze kuri M23 tuza kuvugaho cyane washatse kugaragaza yeah. hari umwihariko turaza kureba w'impamvu yabyo ni bamwe mu rero cyo navuga mu bavutse hariya mu bashakiye hariya mu bafite inkomoko y'imyaka igihumbi imaze gushira bari kuri buriya butaka bwa Kongo tutabura kuvuga ngo mu rwego rumwe cyangwa urundi bashobora kugira inkomoko ariko inkomoko itari yo kuvuga ngo ni abanyarwanda ijana ku ijana ni ukuvuga ngo ubu ni bamwe bashobora kuba barakomotse kuri abo bantu baturutse mu Rwanda ni bamwe mu bakomotse kuri bamwe bagize ibibazo kubera ko Kongo yaje gukatwamo imipaka kubera ubukoloni ikatandukanywa n'u Rwanda bamwe mu banyarwanda bajya hariya ni bamwe mu bajyanwa mu rwego rw'ubucuruzi n'abakoloni ndetse na cya gihe cyo gutwara abantu bakurira hariya bavukira hariya kugeza amagingo ya rero bakaba batari bagira ururimi rwabo rw'ikinyarwanda ariko nabo ubwabo bazi neza ko atari abanyarwanda niyo mpamvu ubonera ntambara ikomeza kwirengagiza ibihari ariko bazi neza ko bari abakongomani bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda nicyo rero nange mu mateka makeya naba mfiteho wenda bishatse amateka maremare abantu bazasobanukirwa ariko mbishyize mu rwego rw'uduce dutatu rugaragaza ngo hari abanyarwanda bamwe batukuwe hano bajya gukora muri Kongo
mu gucukura amabuye y'agaciro hari abanyarwanda bamwe babaye impunzi bavuye muri kubera leta riri hano cyangwa se no mu gihe cy'ubukoloni n'ibiki barahunga bajya muri biriya bihugu babayeyo nk'abanyarwanda ubwenegihugu babona ubwenegihugu babayo barahinduka babyarirayo bashakirayo hari na bamwe rero bagiye hari muri biriya gihugu bitewe n'imipaka yari yaraciwe n'abakoloni bituma ko bajya ku ruhande rumwe kuko batashobora kugaruka kuri runo ruhande rw'u Rwanda kubera ko ubukoroni rumva icyo byakoze byatumye baba baki abakongomani barashaka babana n'ahari muri kiriya gihugu nubwo bategezo bibagirwa ururimi rwa Kinyarwanda. Nde gusimaye murakoze cyane kutunyurira mwayo mateka gato. Nagira ngo duhite twihuta cyane tujye ku mutwa M23 yuvuze umubano w'u Rwanda na Congo mw'iyi minsi ntago warenza amaso uyu mutwe wa M23. Umuntu akaba yakwibaza ngo ubundi uyu mutwe wavutse ute, uyu mutwe abawuhuza n'u Rwanda bashingira kuki? Erega nizera neza ko amateka n'ubundi yagiye bigaragaza muri za politiki mwagiye wumva cyane cyane ko atari bwo bwa mbere uyu mutwe ubayeho wa 23 nkuko wagiye usobanura binasobanuka wabonye ko no mu gihe se uyu president Tshisekedi uriho ko byahereye na mbere yaho kujya kuvuka kandi bisobanura bigenda bigaragaza neza ko abari bo n'icyo bagamije nubwo guverinoma ya Kongo yo ikomeza kugaragaza ko ari abaheza nguni cyangwa se umutwe witwaje intwaro cyangwa se abaterorisme mu rurimi rw'amahanga bakunda kubikora kubita mu by'ukuri ibyo byose ni amateka bashaka kugora kugira ngo bagaragaze ko ari abanzi ari abantu babi ari abadafite ijambo ari abantu byose batari abakongomani ariko muri makeya nko kubizi tutigishije nkana uyu mutwe wa Moventura ujya kwitwa umutwe wa Moventura nuko hari ikibazo kikiri muri Congo. Yego, twagiye tuvuga abanyamurenge, twagiye tuvuga abakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda bakomoka muri Congo, muri turiya duce hose bagiye batura mbere y'uko nagirana amateka agenda bigaragaza ko harimo bamwe bakongomani bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda tuye muri utwo duce twagiye tuvuga cyane cyane mu cyo mu majyaruguru cyangwa se Northern ya Kivu. Muri izo Rwanda agiye mvuga za tuvuye za Kivu uruhande rwa za Uvira, tuvuga za Goma ukomeza na za Bunagana ku mpaka ya Uganda na Congo unakomeza ugenda mu za Bukavu harimo abanyarwanda bari hariya. Aha rero ikigomba kugaragaza nuko mu gihe bumvaga ikibazo kinahari kinakomeye nuko bamwe muri abo baturage bumva ko ibibazo bagiye bafite ni ibibazo byo mu gihugu hagati aho leta zitabumva, aho leta zidashaka kumva ikibazo cyabo ko ari abakongomani kuko ugiye icyo barwanira cyane cyane kuko bagenda babivuga nabo babonye cyane cyane umuvugizi wabo ni ikintu kigaragaza ko bafite ibintu bibiri babangamiye. Icya mbere nuko Congo yemera ko ari abakongomani yego ikabemera uko bari mu rwego kugira ngo bumve ko bagomba kugira uburenganzira bw'abakongomani bose muri rusange kuko Congo ifite amoko menshi, ifite n'indimi nyinshi, hari abo tukunda kwita abamayimayi, hari abo dukunda kumva abambeta, n'ubwoko bafite amoko agenda hafi 200 n'indimi zirenze aho ngaho. Icyo nshaka kugaragaza rero mu rwego kuvuga ahangaha no kuvuga ngo nabo baragaragaza ko icyo babita cyose n'abakongomani, guverinoma ya Congo ntibemere nk'abakongomani. Icya kabiri, kubera ibyo bibazo byagiye bihaba, murabizi ibibazo bya politiki, ibibazo by'ubuhunzi n'iki, harimo benshi bahunze bagenda atari uko bahunze ko babishaka, ahubwo kubera imiyoborere yari ihari inabakura mu rwego rumwe n'abakongomani, babaye impunzi. Urabizi ko hano mu Rwanda haraba hari, muri Congo, muri Uganda haraba hari, muri Amerika haraba hari, i Burayi bamaze kugera henshi, bagasaba bati mureke abaturage twese twakubitishwe icuro tugaruke dusubire mu gihugu cyacu, twinje tugaruke mu gihugu. Urumva ari ryo kumva gushyirwa mu miyoborere, gushyirwa muri politike, gushyirwa mu bikorerwa abandi bose nk'abakongomani, icyo ni icya mbere, no kugarura impunzi ziri hanze bakomoka muri ubwo bwoko bwabo abenshi muri bo. Ubwo rero barashifuza kugarura impunzi no gushyira hamwe ku buryo bahinduka bahabwa amahoro bakaba mahoro mu gihugu cya Congo, bitwa abakongomani bafite ko bafite ibyangombwa byose, bafite n'ibisabwa byose, ariko kuba bavuga urwo rurimi cyangwa se kuba bitwa ubwoko bw'abanyamurenge ntabwo aricyo gikurwa kutitwa abakongomani, kuko nabo ubwabo bigaragaza ndetse n'abakongomani benshi barabizi muri bwose kwigiza nkana. Aho rero urumva iyo umaze igihugu bitwa umaze igihe ukurwa mu byawe, iyo umaze igihe uhura n'ibibazo
gutotezwa udashobora kwiga udashobora gutora udashobora kujya muri politike igihugu runaka ako karengane niko kabahagurukije kugira ngo babe barashinze imitwe nk'iriye yego kuko ntacyo batakoze kugira ngo igisubizo kiboneke mu rwego rw'ibiganiro amateka rwose yabituha uhere no mu gihe cy'abakabira ari kabira mutano mu kibimaze kugira yewe no mu ngabo bibuka neza ko babaye no mu ngabo za Kongo yego nta wabihakana kandi baranabiza abakongomani ariko ribuka ko mu gihe bijya kwitwa mu Ventura urazi neza ko bigendera ku itariki nyine cy'ukwezi 23 z'ukwezi kwa gatanu gihe habaga imishyikirano mu myaka ya 2014 niba ntibeshye yego mu rwego kugira ngo habe ibiganiro hagati yabo iyo tariki aho bayikura aho bayisubitwa umutwe kuko ari cyo gihe wabonaga ko ibyo ari byo byose Kongo bari bayisabye ko bagira ibiganiro ntakabiki hakabaho kumva ko ikibazo cyabo cyakumvikana ariko Kongo muziko ubuyobozi bwa Kongo bwagiye buvuga buti buzareba tuzaganira murabyibuka ibintu bi na amateka agiye yandika igihe kinini hari inama zagiye zitandukana hari zabereye za Nairobi hari muri kubona zigenda zigira ubu hari zabereye ahantu hatandukanye ku buryo byageze aho na Kongo yemera ko igiye kubishyira mu bikorwa ariko ku magingo aya biza kwanga ari nabyo navuga ngo bahaguruka rero bagaragaza noneho bati inzira y'ibiganiro irananiranye noneho turumva igihugu kumvikana kwacu noneho nuko byasabwa ko dufata intwaro ni nacyo kigaragaza ko iyo babivuga n'umuyobozi wa n'ubuyobozi bwabo bigaragaza ko guhaguruka kwabo ntabwo ari uko bifuza intambara kuko bazi neza igiciro cy'intambara ko nta n'upfa gutsinda intambara uwo ari we wese yego aho rero guhaguruka nuko nta bundi bushobozi nta ni kindi gisubizo babonaga cyangwa se kugira ngo ijuru ryabo ryumvikane uretse guhagurukira rimwe bakavuga bati reka noneho duhangane ni kuko turabona ko inzira y'amahoro yananiranye turabona ko inzira y'ibiganiro yananiranye reka dufate intwaro turebe ko wenda ari cyo gisubizo cyaboneka ariko magingo urabibona ko rimwe na rimwe kuba barahafashe intwaro ni nabwo utangira kumva ko isi yose itangiye kumenya ikibazo cy'ababi ba M23 nicyo kikwereka rero ko mu by'ukuri inzira bafite ariko atari yo choice yabo cyangwa atari ko gushaka kwabo nta yindi babona uretse kumva ko kabone niyo bakwica uwa nyuma bo bumva ko gufata intwaro ari cyo gisubizo cya nyuma mu nzira zose banyuzemo cyatuma wenda habaho kwicarana n'ubuyobozi bwa Kongo reka rero nayo mpamvu ubona ko nejo bundi wabonye ko wagurukwa kwabo uzi ko nura mutwe bari bahohereje n'ingabo za minuari za MONUSCO cyane cyane aba bose kugira ngo babeho kubashyira mu gisirikare habeho kubagarura mu buzima busanzwe habeho kujya hagati ya zirangabo za Kongo ndetse na Mventura kugira ngo habeho kumvikana ariko byaranze ubwo ndavusha kugaragaza uruhare rw'umuryango w'abibumbye ko narwo rimwe na rimwe hari igihe rutigeze rugaragaza ubushake bwo kugira ngo icyo kirangire ejo bundi rero wabonye ko aribwo bamaze hafi imyaka itanu nta ntambara uzi ko ari bamwe bahungiye mu Rwanda abandi bahungira muri Uganda aba rero mwumvishe ejo bundi mwumvishe ko ari urwego rumwe rwahagurutse yego kugira ngo rwitabare zikaba ari ingabo zimwe nk'uko mwagiye mubona ubuvugizi bwa guverinoma ya Uganda bugaragaza ko ari bamwe babacitse bagasubira muri Congo bagashaka aho baba mu rwego rwo gushaka ishyamba rye naho bahagurukira bahaguruka rero bavuye kuri butaka bwa Uganda kandi na Uganda ntiyabihakanaga ko ari bamwe bahavuye uzi ko icyo gihe bahungaga bajya muri Congo mu rwego rwo kugira ngo babone batekuza amahoro Congo ibihugu birabakira ariko ari igihugu cyabahabwa uburenganzira ngo basubire muri Congo ntibagishyiramo amajwi ahubwo bagashyira ku Rwanda ari nayo murumva impamvu yabyo n'amateka tuza kureba aho rero ndashaka kwereka ngo kuba Mventura igiye igahaguruka nuko yari imaze kubona ko ibyo basabye bitigeze bishyirwa mu bikorwa ibyo basabye bitigeze byumvikana ari nayo mpamvu nk'uko babivuga cyane cyane ubwo wabivuga kurusha abandi nibo babyivugira kuko nibo ntabwo nibo bazi neza ikibazo uko kimeze n'uruhare bahagazeho kuko bafite ubuvugizi bafite n'igisirikare cyabo twe icyo tuvuga ni ukugira ngo tugaragaze cyangwa se tuganire mu rwego kugira ngo abantu bumve neza inkomoko y'iki kibazo wenda abantu batajya bitiranya uko ibintu bihagaze akaba ariyo mpamvu navuga ngo kuba ubwabo barahagaze ejo bundi bagahangana bakaba bamaze gufata turiya duce twabonagana ni ikiri kukwereka ubusharire
n'umujinya bafite wo kugira ngo kubera ko Kongo yanze kubumva nabo bagira ijambo ryaba ryafashwe. Kuko nabivuze rero no kuvuga ngo kongera kubyutsa imitwe, kongera kubyutsa intwaro, nuko babuze inzira y'ibiganiro bakabura n'inzira ya diplomasi yo kugira ngo na Kongo ibibumve. Ubwo rero kugeza amagingo ya twategeze tukareba ikizavamo, naho ubundi ukuri guhari nuko M23 kuvuka kwayo uko yavutse ibishaka kugira ngo ihangane n'abakongomani, kuko n'ubundi abahangana nabo ni bene wabo, ahubwo ni inzira y'ibiganiro yananiranye hakafarwa inzira y'intambara kugira ngo barebe ko bakwikura mu byo basaba guverinoma ya Kongo. Yego, Dr. Ismael, iyo urebye neza uko amateka bivuga, ubundi ikibazo kiri hagati kiri gutera aya makimbirane nibyo u Rwanda rushinzwa. Amateka yakabaye abisobanura neza ku buryo n'imiryango mpuzamahanga ihita ibyumva, ariko ukabona ni ibintu bidahita byumvikana neza. Ubundi iyo urebye ubona abavuga ko u Rwanda rufashe uriya mutwe, bavuga ko u Rwanda rubifiteho izihe nyungu, hanyuma abarushinja ko rufasha bo baba bafite izihe nyungu mu gushinja u Rwanda ko ari rwo rufasha uriya mutwe? Urakoze kukivuga neza. Navuze ko nyine kuba wabihuza n'u Rwanda nuko ari abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ibyo biroroshye kuba babahuza kubera ko n'undi bavuga ikindi nk'Abanyarwanda, sibyo? Navuze amateka biraryo kugaragaza, wabonye ko niyo banabica muri Kongo babita ko ari Abatutsi, babita ko ari Abanyarwanda, bavuga Abanyarwanda bigize abakongomani bavuga Ikinyarwanda kandi ari Abanyarwanda. So ibyo byose ni amateka agenda bigaragaza, agenda ashaka kubishyiraho, ariko hari byinshi inyuma tugomba no kujya tumenya. Ibi byose n'abashaka kubikora n'ababandi banga u Rwanda birirwa bifuriza u Rwanda ikibi, nabo babigiramo uruhare. Ubwo nashaka kuvuga bimwe mu bihugu nyine uzi neza ari ibyo bihugu bikomeye ku isi, abari abanyaburayi ari n'ibyo bihugu byo muri za Cote d'Ivoire, za Amerika n'ahandi, n'abafitemo inyungu. Ndagira ngo nkubwire ngo hariya ahantu M23 cyangwa se M23 iri kurwanira ni ahantu bafite ubukungu. Yego. Ubwo ndagira naho tukuremo ihurizo rigaragariza abantu ahantu M23 ifite ni ahantu habera isibaniro rya kubera ubukungu buhari, zahabu, diyama, ndavuga za korta, andi mabuye y'agaciro muri make yahari. Kuba rero habera isibaniro ry'abantu bitwa ko bitwa Abanyarwanda, kuba habera isibaniro ry'uko haba ubucuruzi, urazi Kongo dore ni igihugu kigerekeranye na ruswa cyamunzwe cyane n'ubucuruzi amabuye y'agaciro binyuze muri urabibaza ko kubera ko nta n'ubuyobozi buhari bushimangiye, uje wese yarifatira agatwara uko ashaka. Ujye ubibona uburyo zira imihanda ihari, indege, ibibuga by'indege biri mu ishyamba, ku buryo uje wese akayora arajyana. Aha rero ndashaka kukwereka kubihuza gute, kuba bariya M23 bafashe kare agace. Buri gihe iyo babonye ko habayeho igitero simusiga gishobora kuba gifite imbaraga zitari zisanzwe, yego, no kubera ko ari ku mupaka wegereye u Rwanda, noneho uzi ko hari n'amateka yahabaye ko muri uribuka igihe cya Perezida Kabila, uribuka igihe Interahamwe zari ziri hariya zimereye abari abakongomani ari no ndetse zinjiye no mu Rwanda, uribuka ibitero byagiye biba muri za Nyungwe na hehe, muzi ko u Rwanda ryari rwigeze kugerayo ingabo rurakomeza na Kinshasa kugeza igihe, ariko muri gahunda yo kugira ngo ruhagarike Interahamwe zari ziri hariya. Urabyibuka za FDLR zose zari ziri kuri kariya gace mbere ko zihindura zimwe amazina, yego, kandi uribuka ko icyo gikorwa kimaze gukorwa nibwo wabonye ko hari magahenge, utibagiwe intambara za 96 abacengezi bo mu cyaka 76 karindwi. Urabyibuka bari barabuje umutekano muri kino gihugu baturuka muri Kongo. Abantu tujye twibagirwa ko izi ntera hamwe zunga muri kino gihugu no kutubahereza amategeko y'ikiremwa muntu cyangwa se amategeko mpuzamahanga. Uzi ko izi ntera hamwe n'abasirikare bahoze ari Habyarimana ex-FAR bahunga bajya muri Kongo, ahantu babakire ni hafi y'umupaka w'u Rwanda. Ubwo ndashaka kuvuga hariya za Goma, za Bukavu, aka gace kegereye ku mipaka. Kandi uzi neza ko amategeko mpuzamahanga iyo hari impunzi yavuye mu gihugu n'ikindi igomba gushyirwa kure y'ibirometero, kure y'umupaka waho igihugu cye avuka kiri. Ibyo rero Kongo ntiyigeze ibikurikiza kubera inyungu muzi neza icyo yashakaga kugeraho. Aho rero mu kwitabara habayeho kugira ngo habeho iki, gusukuma izi ntera hamwe zikatwemo ibice cyangwa zigaruke mu Rwanda, cyangwa se Kongo yemere kuba
yaziburanisha ariko ibyo byose uko bitigeze biba nta muntu urumva n'uko Kongo yafashe muri leta yayo cyane cyane ivuze ngo dore ngo yabatora bafashe mu bohereze ni intera hamwe zije ku Rwanda ndinzira ko ubuholandi ufaransa bakimuze na za Amerika na za Canada mujye mubona ko zohereza bamwe mu bakoze bashyize bakoresheje genocide hanga mu nkiko nizera ko nta muntu urabona n'umwe bavuye muri Kongo kandi uziko ari intera nyinshi zanyuze iyo nzira zigizigana ngo abe yafatwa ngo azanywe mu nkiko hano avuye muri Kongo yatanzwe na guverinoma ntawe ndumva keka hari ubizi kundusha yabigaragaza icyo nashaka kukwerekana iki muri kwa kugeza izo nterahamwe bo bagiye bazikora iki bagiye baziforoma baziha ubushobozi bituma rero ya M23 yagiye igira ibibazo byo guhura n'izo nterahamwe izo FDR na n'indi mitwe itandukanye ariko cyane cyane FDR yibasira bariya banyamurenge yibasira bariya bose batuye muri kare gace aho bagiye bicara abakongomani bo muri kiriya gihugu so muri kwa kubica rero no kubafata ku ngufu mwagiye mu byumva ibirego birahari byinshi byagiye binyura no muza UNESCO muri raporo z'umuryango w'abibumbye n'izindi byagiye bigaragara aho rero muri kwa kwivanga muri bibazo bya Congo izira FDR ni naho ugenda ubona ko abakongomani bashaka urwitwaza ko batewe n'abanyarwanda n'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bafite inkomoko mu Rwanda noneho na FDR hari bakumva ko ikibazo ari cy'u Rwanda kuko nabo bara FDR mwumva n'interamo zaho ariko n'abanyarwanda icyo kigirumvikana kuba rero bumva izira ntambara ziri kubera ku butaka bumva ko FDR kuko mujya mubona mu bakongomani batazi bigiza nkana ku mateka bifuza bajya bavuga ati no musubiri wanyu mujye kurwanira wanyu bakibagirwa ko rero guverinoma yabo ishyigikiye izo ntera hamwe icyo ni cyo uraye mutwa FDR n'abandi bafatanije mu kwishaka kuzana ibibazo hagati muri kano gace bakibagirwa ko izo ntera hamwe zidashobora kwinjira mu Rwanda zitanyuze mu nzira nyayo inzira yo kugaragaza ngo uwakoze nabi kuko harimo abanyarwanda bamwe bagiye bagira n'ibibazo batigeze bijandika muri genocide kuri abatutsi mu 94 bagomba gutaha mu rwego rukurikije amategeko bari rero bazi kudataha kwabo nibyo basize bakoze ahangaha mu guteza umutekano rero muke muri Congo bibaha amahirwe yo kuba bakwiyongeza iminsi mu kuba muri kiriya gihugu cyabuze ubuyobozi noneho rero izo ntambara zari za FDR ari na M23 igitwa gutyo ibyo nabyo bishobora gutanga isura yo kugaragaza ko ari abanyarwanda bari kugenda bakora iki batera akaduruvayo hariya ibyo byose byo kugaragaza rero kugaragaza ko u Rwanda ari rwo ruri hariya iyo bateye uzi ko M23 iyo wabonye imbunda se cyabonye ibikoresho bumva ko ari u Rwanda rwafashije abanyarwanda bene wabo yego ariko bakibagezwa ko ari abakongomani bo muri Congo icyo rero niho ibintu bitagenda kandi na umuryango w'abibumbye ari UNESCO ari zirangabo za IGCR zigenda zigaragaza zihuza utuduce mu rwego rw'ugarura amahoro mu biyaga bigari iyo bita Greek ibiyaga bigari bigenda raporo zayo zigenda zigaragaza uruhare rw'u Rwanda n'uruhe uruhare rwa ziriya iranitwe n'uruhe mbwiye kuri nta raporo iragaragaza ku Rwanda rufasha M23 nk'uko abenshi bagenda babishyira kuri za media no mu matangazamakuru ari na UNESCO yari ibigaragaza ejo bundi mbere yaho igaragaza ku Rwanda mu byo bakoze batigeze babona ingabo y'u Rwanda batigeze babona ubufasha bw'u Rwanda muri zira za M23 ibyo byose nibyo bitwaza kugira ngo basige isura mbi ku Rwanda urazi neza nyine iyo igihugu gishobora gufasha imitwe itwaje intwaro ingorane zihaba yego igihugu gifite ubusugire gifite uko gikora byabarirwa muri bimwe bigaragaza ko u Rwanda rwaba rufite uruhare mu kubuza umutekano bityo rero iyo ubuje umutekano igihugu kigenzi cyawe cyangwa cy'igituranyi biba bigaragaza ko ushaka gukora mu byo bita ubusugire bw'icyo gihugu aho rero urumva ibindi bihugu byahaguruka bikaba byaguhangara u Rwanda rero kubera aho rumaze kugera ubukungu tugezemo abanyarwanda amahoro n'umutekano ndetse n'amajyambere icyo nakwita development u Rwanda rumaze kugira ni bamwe bashaka kubyitwaza mu kugira ngo basubize inyuma ibyo u Rwanda rumaze kugeraho kubera iki bishobora kuba bitandukanye wenda umuntu yabitekereza mu buryo bumwe mu bundi bishobora kuba bishaka kugira ngo bagaragaze iki ko u Rwanda rufitemo uruhare ko muri kugira ngo basubize inyuma batange urwango ku gihugu cy'u Rwanda kandi muzi n'ibibazo u Rwanda rwifitiye ubwayo mu kwiyubaka mu kumvisha abanyarwanda kuba hamwe bitewe na genocide nyuma y'imyaka 28 yakorewe abatutsi mu 94 so u Rwanda rugerageza kwiyubaka rujya imbere rushaka umutekano rushaka ubukungu cyangwa se kuzamura icyo nakwita abaturage baba bafite imyumvire abaturage bafite ubumwe
ibyo rero mu gushaka guhangana urwanda kugira ngo basenye byagezweho ariko nyine murazi neza ko bitabashoboye kandi bitazanabashoboye bitewe n'iki bitewe n'uko abanyarwanda bashyize hamwe bazi ubuyobozi bwabo uko bugenze aho rero niho rero umuntu agomba gukora kugenda gahoro kubera iyo mitego yose ishaka kugaragaza ko M23 ari abanyarwanda kubera kugira ngo basige icyasha ko u Rwanda rufasha M23 kuko nakweretse ko u Rwanda rwose rufashe M23 muri ubwo buryo byaza ku isura mpuzamahanga bigaragaza ko waruvogereye ubusugire bwa Congo aho rero nagira ngo nkwereke ko kigomba gusobanuka mu rwego kugaragaza ko kuba u Rwanda ruhakana ibi byose ndetse n'andi mahanga birebera kure kandi agaragarirwa neza ibigenda kandi u Rwanda rusobanura kino kibazo n'abandi bose dukomeza kuvuga ku maradiyo na za televiziyo mu rwego rwo gusobanurira ibintu nibyumvikane ko aba M23 yabyivugiye ubwayo imfashanyo M23 ibona n'imbunda akenshi izi ngabo za Congo ziba zakubiswe zigasiga zitaye aho ngaho kubera imibereho ya kiriya gisirikare cya Congo kubera imiyoborere bafite idahwitse ni bamwe mu basirikare bo muri Congo bafata izo ntwaro n'amasasu bakajya kubigurisha ziriya ngabo yewe mwagiye munabyumva rimwe na rimwe na MONESCO yagishyirwa mu majwi uriya muryango w'abibumbye ziriya ngabo zishinzwe amahoro aho zafataga intwaro byagiye bigaragara wenda bazashaka ubushakashatsi no kujya kuvumbura zarebe kandi ibyo biragaragara aho zafataga imbunda n'amasasu zikagurisha ziriya ngabo cyangwa se indi mitwe yose muri Congo kubera ko nakubye kuko ari agace karimo zahabu karimo ubukungu mu rwego kugira ngo bahabwe ayo mabuye y'agaciro so ibyo byose rero M23 ibikoresha nk'imbaraga zo kugira iki zo gufata ku iminyago muri ziriya ngabo za Congo kubera iyo miyoborere yabo idahwitse ndetse n'ubwo bukungu buri hariya ntiyakubwiye ko kuba ko M23 yakwigura intwaro ntabwo rero bitangaje kuko iri kurwanira ahantu hari amabuye y'agaciro kandi nta muyobozi buhari bwayibuza kuba yakoresha amabuye y'agaciro kuko hariya ushatse wese upfa kuba ufite imbaraga ubifata uko ushaka kuko ngo byarayinaniye kugarura kariya gace nkumva rero ibyo byose raporo ari umuryango w'abibumbye ari za MONESCO navugaga ari iriya mitwe imwe ishinzwe kureba amahoro muri kariya gace k'ibiyaga bigari byagiye bigaragaza raporo ko kugeza ubu nta kigaragaza ko u Rwanda cyangwa se ingabo z'u Rwanda zaziri ku butaka bwa Congo mu rwego rwo kugaragaza ukuri guhari ibyo rero ni bimwe abantu bashaka kunyura inyuma bashaka kugira ngo basebye u Rwanda mu rwego rwo kunaniza u Rwanda no gushaka kureba icyatuma u Rwanda rujya hasi ariko ibyo aribyo byose bimaze kugaragaza ukuri uburyo u Rwanda rwavuze bigenda bigaragara Congo ko imiyoborere yabo idahwitse ari na mpamvu bagomba gufata iya mbere mu guhangana n'ibibazo byabo yego hari aho mwari mugeze mukomoza ku iterambere u Rwanda rufite ko hari n'abashobora kuryitwaza bagashaka ko rusubira hasi hari n'abitwaza ibyo ngibyo bakavuga bati urebye u Rwanda uko ruteye nta mutungo kamere twavuga ngo runaka watuma bagera ku iterambere bafite byanze bikunze iryo terambere barikesha amabuye y'agaciro cyangwa se umutungo kamere basahuye muri Congo ibyo byo mwabivuga hiki urakoze cyane ibyo ni ibintu binatangaje imibare irivugira nizera neza ko uje mu Rwanda imibare cyangwa basohoye budget cyangwa iyo basohoye ibyo u Rwanda ruzagenderaho u Rwanda ni igihugu gifite uko gikora mu bushobozi buke bwacyo n'ubukene u Rwanda n'ubukene abanyarwanda tubayemo ntabwo tuvuga ko turi abakire ku ijana ariko byose biragaragaza tuzi neza nangahe ku ijanisha ava mu bukungu nangahe ku ijanisha ava mu bukerarugendo nangahe ku ijanisha ava mu by'u Rwanda rwinjiza n'iby'u Rwanda rusohora hanze u Rwanda rugurisha kawa rugurisha icyayi rugurisha ibintu bitandukanye u Rwanda rwinjiza bimwe mu byo rukura hanze u Rwanda rufite uburyo iyo tuvuga visit Rwanda n'urugero ntashaka guguha yego muzi neza ko Rwanda rushora ubushobozi imari zarwo ku isoko mpuzamahanga ndibona ashaka kuvuga za bonds cyangwa se ariya impapuro mpesha mwenda n'iki zibyara amafaranga muzi kwishyiramo ko abanyarwanda ibyo tuvuga agaciro fund muzi
ubukerarugendo mu Rwanda imbaraga bushyiramo mu kugira ngo rwinjize ba mukerarugendo baza kureba ingagi batsura icyo nakwita parike nasiyonali y'ibirunga ari mu Kagera ari mu mahoteli ibyo byose ugiye ku mibare rwose biragaragara ubukungu bw'u Rwanda bukomoka n'ikimenyimenyi ese nta icyo nakwita tax cyangwa se amahoro cyangwa se imisoro abanyarwanda batanga bituruka kuki bituruka se mu bukungu bwa Congo so icyo cyose ni ikintu kigaragara ese n'ibiki byinjira bivuye muri Congo biza mu Rwanda ikindi cya kabiri nagaragaza u Rwanda ruhahirana na Congo sinzi impamvu rero binatangaje cyane kumva abakongomani ibyo buri gihe bavuga ko ari amabuye y'agaciro aturuka hariya ugiye no ku isoko mpuzamahanga ugenda wareba amabuye u Rwanda rugurisha amabuye y'agaciro ibyo rugurisha muri ibyo byose ikivamo ni kangahe sinzi ko hari na kangahe ku ijana by'amabuye y'agaciro aturuka kuri ibyo byose ayo u Rwanda rucukura mu Rwanda nayo rwaba rufashe ikindi kinatangaza cyane hari amasezerano yagiye aba hagati y'u Rwanda na Congo tujye tubyumvikana rimwe hari igihe bagoreka amateka mu rwego kugaragaza muzi ko Congo kubera ese ubundi Congo iyo ikibazo nakwibaza bimara icyo ari amabuye atagira atayibyarira n'ikintu na kimwe mu by'ukuri ari amabuye ahubwo haberamo isibaniro no kumena amaraso kuko kugeza amagingo ntabwo Congo yakoreka aho ubukungu bwayo bujye mu by'amabuye y'agaciro kuko ntibazi kuyakoresha ntibazi no kwegeretse kuyamariramo no kuyarasaniramo icyo nashaka kugaragaza ni ukukwereka iki ni ukukwereka ngo ibyo ari byo byose ubukungu bw'u Rwanda uko buhagaze kugeza aha ntabwo ari amabuye y'agaciro atumye u Rwanda rubaho cyangwa se inyungu rukura mu y'agaciro si bwo bwubatse kino gihugu nubwo bishobora kuba kimwe gishobora gutenza gishobora kongera ibyo nakwisha additional value by'u Rwanda rucuruza ariko niri kereka iyo tuza kuvuga ngo 70% 80% by'agaciro ku Rwanda ku isoko mpuzamahanga mu byo rugurisha hanze mu byo rusohora hanze mu byo rwinjiza bituruka ku mabuye y'agaciro aho ngaho ho hari kubaho ihurizo ridasanzwe ariko nakoretse ngo imibare irahari iravuga nizera neza ko ibyo byose n'ibyo bakongomani bashaka gushakisha kugira ngo babe bashyiraho bagaragaze uruhare rw'u Rwanda muri biriya byose ariko kugeza amagingo byagiye bigaragara ko bidashoboka ibyo bavuga kenshi baba amatekera ngo nashaka kukwereka rero ko ntawabuza icyo nitwa cyane cyane ngo inyombya kuyomba baravuga uko bagira ariko u Rwanda rugakomeza gukora ibyayo kuko u Rwanda ruzi icyo rushaka n'abanyarwanda bazi aho bashaka kugana icyo nshaka kuvuga ngo imbaraga bashyira mu mutekano imbaraga bashyira mu bukungu imbaraga bashyira mu bucuruzi bwa rusange ari mu bukerarugendo ari no mu bindi byagaragariza neza imibare igaragaza neza icyerekeranye n'amabuye y'agaciro yaho yava hose mu Rwanda si ukuvuga ko nta mabuye y'agaciro hari ibyo abantu baribeshya ni igihugu gitoya ariko ko kiri gikoresha ubukungu bwacyo uko bugize nagiye numva bamwe bakunda kuvuga ngo koruta u Rwanda rwinjiza koruta nyinshi rusora bazaze barebe mu mibare igaragaza ku isoko rusange amabuye y'agaciro nk'ayo bavuga asohoka mu Rwanda asohora angahe ku ijana mu kigereranyo cyo nakwita ijanisha rusange ntabwo amabuye y'agaciro yinjiza mu gihugu cy'u Rwanda kurusha ibindi bihari sanashatse kugaragaza neza ko u Rwanda hari ibyo rukora kandi rusohora ndetse runinjiza ndetse hari n'izindi sekta cyangwa se utundi duce rukuramo amafaranga kandi nizera neza ko ibi byose byagaragara muri make nari mbigaragaje mu rwego rw'imibare ariko binashobotse ko imibare yashyirwa ahagaragara umuntu yanabigaragaza gusa nerekanaga ko ntabwo ari ubukungu bwa Congo ntabwo nubwo abakongomani ku giti cyabo ntabwo ari u Rwanda rero ruvomerera kugira ngo rwubake igihugu cyangwa se rwubake igihugu rumaze kugira ntabwo ari ubukungu bwa Congo bwabigizemo uruhare nubwo navugaragaje ko u Rwanda ruhahirana na Congo bayizewe nubwo bavuga kuriya u Rwanda hari ibyo rwohereza muri Congo u Rwanda hari ibyo rukorera Congo reka ngo mu rugero ruri rworoshye kujya mu Rwanda yego iyo ufashe agace ka Goma hariya nazabuka amashanyarazi ari hariya abakongomani ntibacanaga kuri kote ya Goma hariya bacanirwa n'ibigomero rw'u Rwanda so nashaka kwereka ko harimo bimwe muri business u Rwanda ushobora gukorana na Congo hari ibyo Congo abakongomani nabo binjiza hari ibyo binjiza mu Rwanda kujya mubona isoko rusange ruba kuri ku mupaka wa Goma kuri za coronation na hehe ibyo byose ni ubukungu u Rwanda rya kuko ni igihugu cy'abaturanyi igihugu kandi twakorana nacyo mu rwego rw'imiba ariko rutari gukorana mu rwego rw'agasuzuguro no gushinjana aho bimaze kugera ariko mu rwego rwo kubaka
no gushaka ubuneza hagati y'abaturanyi nkuko u Rwanda muri politike yabo ico nita yubanye n'amahanga ko rwemera ko rugomba kubana neza n'ibihugu byari byo byose ndetse n'abaturanyi aho rero niyo nashaka kugaragaza ngo mu bukungu ntabwo ubukungu bw'u Rwanda bushingiye kuri koruta ntabwo ubukungu bw'u Rwanda buhagariye kuri amabuye agaciro aho yava hose nizera neza ko hafi 70-80% y'ubushobozi buva muri bije y'igihugu ntabwo aturuka mu baye agaciro nibyo rero bigaragaza ngo ntabwo ari amabuye aturuka muri Congo atuma u Rwanda rubaho ahubwo ni izindi sekta zishobora zifasha u Rwanda mu kuzamuka hiyongereyeho n'ubwo bukungu cyangwa se iyo sekta yo gucukura amabuye agaciro hano mu Rwanda na hano hari amabuye acukurwa atandukanye. Yego, murakoze cyane. Hanyuma tugarutse gato cyane ku bavuga ikinyarwanda muri Congo. Hari icyaba giteganywa n'amategeko mpuzamahanga kukwamburwa uburenganzira kw'aba bantu cyangwa se ku muntu wari wese waba ufite ikibazo nk'icyabo? Ibyo birahari rwose muri mu mategeko mpuzamahanga diringira neza ko tudine n'amategeko mpuzamahanga cyangwa se inkiko mpuzamahanga zigiye mu kibazo cya Congo byagaragara. Niringira neza ko hari amasezerano yagiye haba mu myaka yashize duhere no kuri Perezida Mobutu akiriho. Yego. Hari ibyo byagiye bivugwa cyane kandi habaho kumvikana hagati y'abari abanyamurenge ndetse n'abandi bose bari bafite bashobora kuba badakomoka bitwa ko badakomoka muri Congo aho bagiye babaha uburenganzira bwo kuba muri biriya bihugu. Si muri Congo bibaye gusa kuko no mu bindi bihugu byagiye biba aho bamwe bagiye basaba ubwenegihugu kugira ngo bakomoke mu gihugu kimwe baba bakomoka mu gihugu kimwe. Reka nguhe nk'urugero ujye ubibona nko mu bihugu bya Israel ujye ubona ko harimo amoko atandukanye kandi bagenda bagerageza gukoresha muri Amerika abayo abirabura bagiye bava mu bihugu bya Afurika no muri bihugu bya Aziya ndavuga ibihugu bya Amerika za Brazil na za Argentina za Jamaica ndetse na za Haiti ariko kugeza magingo aya ujye ubona ko uburyo babanye uburyo amategeko abaha uburenganzira bwo kuhaba sinyumva rero ko byaba ari akarwa gusa ko muri Congo ko kumva ko abavuga urundi rurimi cyangwa abakora batashaho kuba mu gihugu kavukire cyangwa se baba baravukomotse ngo babe muri kiriya gihugu. Ibyo ari byo byose niringira neza ko amategeko mpuzamahanga aha uburenganzira umuntu wese waba ari nko afite inkomoko yahakomoka kabone ko abasabye ubwo burenganzira. Icyo navuga kuri kintu ko ntabwo bari abantu bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda ba muri Congo b'abakongomani ari abanyamahanga icyo gikosoka. Yego, bafite uburenganzira nk'ubundi bwose bw'ubwene bw'umwenegihugu. Bivuga ngo rero ni Congo kugaragaza uburyo atari abakongomani noneho amahanga akabafasha mu gusobanura ikibazo cyabo muri rusange. Iyo rero bisanzwe ko atari abakongomani ubwo rero amateka azagaragaza aho bakomoka. Nkumva rero nk'uko nagiye mbivuga abanyarwanda bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda ari abatuye ku mupaka ibyo ari byo byose uburyo ubukoloni bwakasemo abakoloni bagiye bakatamo kereka igihe bazavuga bati noneho aka gace twaribeshye ni mu gakate gasubire aho kavuye cyangwa se abakongomani abakongo koko biragaragara ko mutari abakongomani ni musubire iyo mwagize n'ubutaka bwanyu barebaho aho aka gace kasubire niba biza bazabishobora. Ariko icyo nzi cyo neza ni uko amahanga atirengagije azi neza ko bari abakongomani bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda ari abakongomani bavukiye hariya mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa bafite nk'inkomoko n'amateka y'imyaka yashize habayeho n'amasezerano atandukanye wazana kwica mu mateka arahari hagati ya za leta zagiye zibakira. Rero ntibinagutangaze ko atari bo gusa harimo n'ayandi moko bafite hari na za Angola hariya ku ruhande hari na za Brazzaville nabo bagiye bagirana icyo kibazo cy'ubutaka no kutavuga rumwe na kiriya gihugu. Ariko kugeza magingo ntabwo urumva induru zazamutse ko harimo abantu baturuka muri Angola wenda baba baturuka ari ku mupaka wa Congo. Nta bantu urumva bavuye muri Congo Brazzaville baba bafitanye ikibazo na Congo kubera ko ari abakongo Brazzaville. Ibyo byose icyo nshaka kugaragaza ni ukwereka ngo kuki bigeze ku Rwanda biba ikibazo. Ubwo hari ikibazo rero kigomba gusobanuka aho ngaho mu rwego rwo kwishyiramo iki cya gitekerezo cyo kwangura umwuka icyitwa inkomoko y'abariya aho baba bakomoka hose kabone niyo baba ari abanyarwanda cyangwa atari abanyarwanda. Nkumva rero n'amahanga agombye kugiramo uruhare mu kugabanya tension cyangwa se mu guhosha ibiri kubera muri Congo kuko bimaze kurenga
bigeza aho igisubizo kigomba kuboneka cyo kumva ko abakongomani bavuga urumuri kinyarwanda ari abakongomani kireka ajya amahanga azavuga ati reka tubashakira ahandi baba ubwo bazagaragaza igisubizo uko kizagenda ariko muri make nicyo nari ngira ngo nkwereke ko Kongo ibyo ikora byose harimo ibibazo biterwa na system iri hari muri kiriya gihugu hari ikibazo cy'ubukene hari ikibazo cy'ubukungu hari ikibazo cya ruswa hari ikibazo cya politiki n'imiyoborere mibi iri hariya ituma igihugu ntabura kuvuga ko ari failure state cyangwa igihugu cyatsinzwe mu ruhando rw'imiyoborere y'amahanga ku kitwa igihugu kikoko cya gihugu twumva ko kigomba kugira ubusugire bwacyo birimo biragenda binanirana kubera imiyoborere mibi iri mu kiriya gihugu ari nayo mpamvu iteza ibyo bibazo byose wenda ubwo agiye kujya mu matora vuba muri ino myaka hari ibizagenda bisobanuka buhoro buhoro kuko urabizi neza ibibazo byo muri Afurika kenshi bigeze ku by'ibibazo bya moko ibibazo ku bibazo bya politiki biba aterera nzamba ku buryo rimwe na rimwe uyoberwa n'igisubizo wafata kugira ngo ikibazo kakira gikemuke. Hanyuma Dr. Ismail, mu gihe leta ya Kongo yabikomeje kwigiza nkana muri iki kibazo ninde wundi wo kuza ngashyireho igisubizo? Twakomeje kubanga amahanga ariko ayo mahanga tudashyize muri rusange, ayo mahanga ni bande? Ninde wo kuvuga ngo ibi bintu nibihagarare wundi atari leta ya Kongo? Mu gushyira mu gisubizo aho uko byagenda kose n'abakongomani mu kubona ibisubizo. Yego, icyo nicyo cya mbere kuko nibo bafite ibyo bibazo hagati yabo, nibahagarike kubyitirira u Rwanda, kubyitirira abaturanyi na Kongo mwagiye mwumva ko na Uganda igashyiramo hose, yewe n'Abarundi bakagaragaza ko n'Abarundi ibibazo bafite nabyo ari ibyo biri muri Kongo. Ubwa mbere birahera mu gihugu cya Kongo kuko nibo bafite icyo kibazo. Yego, nibo bagomba gukemura ibyo bibazo. Ni ukuvuga ngo guverinoma ya Kongo igomba kwicarana na M23 n'abariya bose bafitanye ibibazo, ko si na M23 gusa, si n'abanyamurenge gusa, hari n'abandi no muri bihugu bya zamuka ujya no mu majyaruguru no mu majyepfo ya Kongo. Ni ibibazo bikomeye. Icya kabiri ni ibihugu by'abaturanyi kwicara na Kongo bakaba bayifasha, niyo mahanga tugenda tuvuga. Yeah, tuvuga uhere ku baturanyi. U Rwanda sibwo bwa mbere rwagirana ibibazo na Kongo bitewe n'ikibazo cy'abakongomani uko giteye. Ubwo rero abakongomani bagomba gushyira mu kuri bakaba babona ko ibyo bibazo bimaze imyaka bagashaka igisubizo kirambye. Abanyarwanda bo babonye ko u Rwanda rwo ruri tayari kwicara na Kongo igihe cyose bumva ko hari icyo u Rwanda rwafasha mu gukemura ibibazo bya Kongo, kuko turi abaturanyi tuziranye neza, ibibazo dufitanye ari na Uganda ari na Burundi ibibazo bihari. Muzi ko niriya mitwe imwe yitwaje intwaro imwe ikomoka muri ibyo bihugu. Yego, icyo u Rwanda rwasabye Kongo ni ibintu byoroshye, kandi gusubiza ni ikintu kidakomeye. Mwebwe mufite bamwe mu basize bakoze jenoside mu Rwanda bakidegendeye ku butaka bwanyu, hari ibintu bibiri: nuko bohereza bakaza bakanyura mu nzego z'ubutabera, cyangwa mwebwe nimubafate mubaburanishe, kuko muzi ko jenoside ni icyaha kitazimira. Ni icyaha kigomba gukora iki? Ntabwo kizima ngo kigende burundu. Ni icyaha kigomba gukurikira kugeza ku muntu, kabone niyo yaba yarapfuye, icyo cyaha kiramukurikirana. Yego, bivuga ngo rero ntabwo bavuga ngo jenoside imaze imyaka 20 baza ntabwo twakurikira, nibafate igihe babashyire mu nzego z'ubutabera bababuranishe, bashyire mu kuri n'abagiriwe n'abakorewe ibyo byose, bakora iki? Babona ubutabera. Icyo Kongo ntigeze igikurikiza. Ubwo navuze ibihugu by'abaturanyi, na tuvuge na Uganda. Na Uganda ifite iyo ADF irani twitwaje intwaro mu buryo bw'inzira y'Kiisilamu bakunda kugira, ihanganye n'ubuyobozi bwa Uganda. Abo nabo ni bamwe mu bagaragaza Uganda ibereka ati nyaboneka turi, kandi muzi ko Uganda yo yanambutse igera hari mu guhangana nabo. U Burundi mbonera kuri zira zabo ni zigenda zihangana n'iki nabo mu Burundi. Tuve no mu bihugu by'abaturanyi ndetse n'ibindi bihugu wavuze, Ubufaransa, Amerika, Abashinwa, Kongo ni isibaniro ry'ibihugu byinshi. Noneho cya nyuma muri rusange umuryango w'abibumbye ariyo UN nabyo igomba kugira uruhare muri biri. Ibyo byose niyo bihuriye hariya ku butaka bwa Kongo, nibyo biteje ikibazo navugaga ngo ibihugu bifite mu ruhare nibyicare bibone ku kibazo cya Kongo ari ikibazo kigomba gushakirwa umuti urambye. Bitihise ntabwo intambara yarangira muri Kongo. Ibyo byose rero ari abaturanyi, ari Kongo ubwayo, ari ibihugu biri ari ku mugabane w'i Buraya ndetse n'i Aziya bifite mu ruhare, ndetse n'umuryango w'abibumbye, nibyo byagafashe Kongo
mu kurangiza kiriya kibazo no kucyumva uko kimeze. Ariko ba mbere bagombye kukirangiza no kucyumva mu buryo bagikemura n'abakongomani ubwabo. Urakoze cyane. Hanyuma tugaruse ku mubano w'u Rwanda na Congo. Uyu mubano utameze neza ninde uri kubihomberamo cyane kuba hari situation imeze nka gutya, haba hari uri kumbyungukiramo? Urakoze. Nizera neza ko ari u Rwanda ari na Congo ndetse n'abandi bindi bihugu bituriye ntabwo nta n'umwe uri kubyungukiramo, n'isi yose iri kubihomberamo. Icya mbere, yego, abari gupfa ku butaka bwa Congo n'abakongomani. Hari FDR igenda yica abaturage, igenda ifata ku ngufu, ikomeje ingengabitekerezo ya jenoside no gukora jenoside muri kiriya gihugu iri ku butaka bwa Congo. Hari FRD ziriya ngabo za Congo zikomeje gufatanya n'irabitwe FRDs igenda inabyara indi mitwe. By the way, wibuke kuri mitwe itari yirenze hafi 20-30, bimaze kugera hafi ku 100 ingahe. Ejo n'ejo bundi bagiye kujya mu matora, akikubwira ko umutwe umwe cyangwa undi bidashobora gufatanya mu rwego rwo guhangana na guverinoma iriho. Ibyo aribyo byose, Congo izi neza ko idashobora kugira politike cyangwa stabilite, navuga umutuzo no kwishima mu byikora igifite biriya byose. Irahahombera rero, ari mu bukungu, ari mu mutekano, ari mu buzima, muri sekiteri zose no mu myigire. Niringira neza ko abatuye muri kari gace ka Goma na hehe na zabunaga na hehe Bukovina abana ntibiga, nubwo n'ubusanzwe abenshi bari bafite ibyo bibazo. Tuze kuri kote y'abaturanyi, natwe abaturanyi ntabwo biduha umutekano. Ujye ubona ibitero bimwe bigenda binyura biza mu Rwanda, urubona muri cya gihe cya Mventura na ki ibitero bya masasa agiye araswa ku butaka bw'u Rwanda, ntabwo uri hari umutekano ku ruhande rumwe. Hari niba u Rwanda rufite umuvuduko kugira ngo rwiyubake rugera rugera, biriya bisubiza inyuma intumbero u Rwanda rufite. Ari n'abaturanyi nta mutekano ushobora kugiramo, kuko iyi nzu umuturanyi wawe inzu yafashwe, nawe ntutinde gato kuko yabishobora gufatwa. Naho ngaho nshaka kukwereka ko ni psycho. Ari n'ibihugu bitari hano hafi, ndavuga Amerika, Uburayi, n'ibindi bihugu bifitemo yewe na Aziya, turavuga n'Ubushinwa. N'iki murebe Congo kwingana, harimo bamwe bashoye amafaranga yabo muri biriya bihugu bya Congo, ndavuga bagira bafite mu bukungu. Nta nyungu ushobora kuzabyungukiramo, kabone niyo wakunguka arenza y'abandi, ariko nawe mu gihe habaye intambara hari ibyo uhomberamo. Umuryango w'abibumbye byo wenda bavugaga ko rimwe na rimwe kubera ko bamaze imyaka 20-20 n'ingahe itatu hafi, imyaka rero bamaze uko bamwe baratanye no kujya bacukura za zahabu na za kibatwara. Ariko dore ibyabaye kuri Monesco, ubu se ni inyungu bakuyeyo? Kandi harimo n'abageze kuri 2 bangahe bapfuyemo mu ngabo zabo. Numva rero ko nta n'umwe uri kubyungukiramo, ahubwo bari kubihomberamo. Urakoze cyane. Hanyuma umuntu yakwibaza ati ese nk'umuturage usanzwe w'umunyekongo cyangwa se umuturage usanzwe w'umunyarwanda, hari uruhare yakabaye agira mu kuba umubano wakongera kuzahuka hagati y'ibihugu byombi, cyangwa se ni ibintu biri hagati y'ubutegetsi hagati y'ibihugu byombi? Nge numva ko abantu badashobora gufata ikibazo cya Congo ko ari ikibazo kiri hagati y'ubutegetsi cyangwa se y'imiyoborere gusa, kuko n'ubundi imiyoborere n'umuturage ibigira uruhare. Yego. Urugero rwa mbere, iriya myigaragambyo ntabwo ikorwa n'abapolitisiye. Yego. Ubwo ndavuga abayobozi bo muri Congo, ikorwa n'abaturage. Warabibonye imyigaragambyo ya kongomani bakoze, abayigwamo nibo akenshi batanazi n'aho iturutse, ahubwo igihe kirageze ko abaturage bo muri kano gace ari abanyarwanda ari abakongomani batangira gufata umwanya wo gutekereza no kwicara bagasasa inzobe, bagatangira kugaragaza uruhare rwabo. Uruhare rwabo ni iki? Ni ibi byose kujya kuri media, ni ibi byose kuvuga amagambo mazima yagaragaza ikibazo nyamukuru, bagaragariza bamwe mu bashaka kubarohoreka mu bibazo, cyane cyane ndavuga abayobozi bamwe muri ibyo bihugu, bakafata iya mbere mu kubereka ko ubukungu bwabo aribwo buri kumungwa bo bigaramiye. Hanyuma tugana ku musozo, Dr. Ismail, ni uwuhe butumwa wagenera abakurikiye Radio Sarusi muri aka kanya, by'umwihariko wibanda ku ngingo zimwe na zimwe twagiye tugarukaho?
urakoze nje ku rwego rwo kugira ngo ibintu byumvikane numva ko bigeze igihe ko twe nk'abanyarwanda ubwo Sarusi ikora ku butaka bw'u Rwanda kandi turi abanyarwanda ariko kuvuga n'abantu batandukanye reka duhere kuri twebwe abanyarwanda ese twumva ikibazo cyo muri Congo aho kigeze ese tuzi icyo dushaka nk'abanyarwanda niduhaguruke cyane cyane urubyiruko yego nge numva ko twaheraho dutange umusada w'amahoro dutange umusada wo kumvikanisha neza ko Congo ibibazo ifite ni ibibazo bigomba kubanza gukemurwa n'abakongomani bagomba kwicara bakicara hagati yabo bakarangiza ibibazo bafite byabarenga bakumva ko bagasaba umusada w'uruhare twe nk'abanyarwanda twabafasha nk'urubyiruko ariko natwe nitube umuyoboro nk'abanyarwanda wo gufasha Congo kugera aho yakwishaka kugera ariko ibyo ntiwabikora batagusabye ngo tubigenze gute tubafashe kuki ikindi nitube inzira iganisha ku mahoro tureke kubiba urwango mu banyarwanda hagati yacu dushaka kumva ko ibibera kuri Congo birandeba birakatamo biracamo ibice abanyarwanda bigeze igihe cyo ko twebwe isomo twaribonye kandi turizi tuzi neza intambara ko ntawe yagejeje kukuri tuzi neza ko ntawe intambara intambara irasenya ushaka intambara burya batazi ko intambara igenda numva ko igihe kigeze ko abantu bagomba kumva neza ko mu Rwanda tugomba gushyira gufatanyiriza umugozi umwe mu kubaka igihugu cyacu aho tugeze ni heza ariko naho tugana haracyari inzira ndende ntabwo horoshye aha rero washaka kubajya mu matwi ashaka kubagora kubaha amateka atariyo nizera neza kuri bwa bufatanye bw'abanyarwanda dukunda kugira ibyo wumva utasobanukiwe abantu twari kwica tukabiganiraho mu kugira ngo turebe uburyo twafatanya mu gufasha Congo kugira ishaka kugira mu byo bakora kandi nizera neza ko ibyo ari byo byose habaho ubushake bwa politiki bw'ibiganiro nizera ko Congo ku ruhande rwayo nayo irebye kure yabona ko ikeneye u Rwanda nk'uko n'abanyarwanda dukeneye abakongomani bityo rero tukabana mu mutuzo tukabana mu mahoro twubaka Afurika dushaka kuko nicyo kintu cya mbere tugomba gushyira imbere so nicyo namva navuga muri rusange ariko na Sarusi muri rusange nka radio yumva na benshi igashyiramo imbaraga mu gushyiramo ibiganiro no gushyiramo gusobanurira abantu kurushaho byimbitse kumvikanisha ibibazo biri muri Congo kumvikanisha ikibazo cyose kiri hariya kugira ngo buri wese yumve ukuri kwibera muri Congo aho kugira ngo buri hajye haza buri wese atanga amakuru agorane kandi muzi urwego rw'itangazamakuru nka Sarusi ni urwego rukomeye muri politike aho dukunda kuvuga ngo ni politike ya kane rushobora guhindura kugira impinduka n'ubuzima no guhindura imiyoborere ndetse n'imyumvire y'abaturage rimwe na rimwe mu myumvire y'abafite rimwe ibifite cyo nakwita limited cyangwa se ifite aho igarukira ariko burya iyo habayeho itangazamakuru rigaragaza ukuri rishaguke gufatanya mu nzira politike mu rwego gukemura ibibazo niringira neza ko abenshi bashobora kuyoboka kandi bakayumva kongeza rero ibiganiro muri ibyo byose ku kibazo cya Congo bigaragaza ishyira imbere ukuri ishyira imbere icyo Congo yakora kugira ngo ive muri ibyo bibazo byazateza ikintu nakwita impinduka muri politiki y'abakongomani ndetse natwe n'abanyarwanda tukaba twakumva neza aho kuri ku bibazo bigera muri Congo. Yego. Reka tugushimire Dr. Ismail. Mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro kandi twizere ko n'undi munsi twabakenera twababona. Mwakoze cyane Ismail. Murakoze ndabashimiye ku biganiro byiza mudahima kutugezaho kandi abadukurikiye numva. Reka dushimire cyane Ismail Bukanani twabanye muri iki kiganiro. Twizere ko ibiganiro twagiranye ari byiza kandi hari icyo twabikuyemo. Ndashimira abakunzi ba Radio Sarusi mwakomeje kubana natwe ikiganiro sobanukirwe nakagaruka. Ajye mwari kumwe nari Eric Mboniga bamukomeza kuryerwa na gahunda Radio Sarusi yabateguri. Radio Sarusi yabateguri.